Banje kubasuhuza bifuriza amahoro y'Imana, imigisha Imana yo mwijuru itanga ibonekane kuri twebwe twese. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Ndanezerewe cyane kubw'uyu munsi mwiza w'umugisha, umunsi w'igitangaza, umunsi wo kumva ijambo ry'Imana n'ikimana igushakaho, nanjye nshakaho kuri uyu munsi wa none. Niyo mpamvu tuje kumva ijambo ry'Imana kugira ngo twumve ikimana idushakaho. Amazina yanjye nitwa Denise Iradukunda Bihiga, ndi umuvugabutumwa cyangwa se umubwiriza butumwa bwiza w'ijambo ry'Imana. Uyu munsi nahagurutse kugira ngo twumve ikimana dushakaho inyujije mu ijambo ryayo. Reka ntaba ari wowe, ntaba ari nge, ahubwo izina ry'Imana ryo rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Nubundi reka dutangire dusenga kugira ngo tuze kuragiza Imana gahunda zacu mu buryo bw'ijambo ry'Imana. Ntaba ari twe, ntaba ari wowe, ahubwo izina ry'Imana ryo rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Reka dusenge Imana. Mana, turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushimiye ko abaye mu ruhande rwacu, waraturinze, icyubahiro ni icyawe. Ahacu ntihaho hakibukwa, ariko ubuntu bwawe buraturinze kandi buduhagazeho. Uhabwe icyubahiro. Tugiye kumva ijambo ryawe, reka ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Gahunda zose zirakorwa, ziyoborwe mu bushake bwawe, kandi icyo ushaka n'icyo wagambiriye ari cyo kiba. Ijambo ryawe ribe ryo kutwomora imitima, kandi uduhe gukurikiza ibyo ijambo ryawe rivuga. Urakoze kugira neza, urakoze kushobora byose, tubisabye twizeye, ni mu izina rya Kristo Yesu. Amen. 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 Abene data, izina ry'Imana rishimwe cyane rero kandi rihabwa icyubahiro. N'ubundi nagarutse kugira ngo twumve ikimana idushakaho. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana ribonekana mu Abami, igitabo cy'Abami ba kabiri, ibice byaho 5. Turasoma duhereye ku murongo waho, turahera ku murongo waho wa 9. Amen. Duhereye ku murongo waho wa 9 twumva ikimana idushakaho. Abami ba kabiri, ibice byaho 5, turahera ku murongo waho wa 9. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Haravuga ngo, nuko Namani araza, azana n'amafarashi ye n'amagare ye, ahagarara ku muryango w'inzu ya Elisa. Elisa ahera ko amutumaho ati, genda wiyuhagire muri Yorodani 7, umubiri uzasubira uko wari uri, nawe uzaba uhumanutse. Namani abyumvise ararakara, arivumbura ati, nahoze ngira ngo ari busohoka ahagarare atakambire izina ry'Uwiteka Imana ye, arembarembye n'intoki hejuru y'ibibembe ngo ankize. Mbese inzuzi z'i Damasiko, abana ba Fapa, ntiziruta ubwiza amazi yose y'Ibwisirayeli? Sinabasha kuziyuhagiramo ngo mpumanuke. Nuko arahindukira arigendera arakaye. Abagaragu be baramwegera baramubwira bati, databuja, iyaba uwo muhanuzi agutegetse ikintu gikomeye, ntuba wagikoze? Nkanswe kukubwira ngo iyuhagire uhumanuke. Nuko aramanuka yibira muri Yorodani 7, nk'uko umuntu w'Imana yari yamutegetse. Uwo mwanya umubiri we uhinduka nk'uw'umwana mutoya. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Haleluya. Twumvishe inkuru z'umugabo witwa Namani. Namani yumva mwene data, Bibiliya ivuga neza ngo yari umugaba w'ingabo cyangwa se yari minisitiri w'ingabo w'igihugu cy'Isiriya. Mu gihe nka kiriya cy'Abisirayeli bari abantu bakomeye, bari abantu b'abanyembaraga. Ariko Namani nubwo yari ameze gutyo, ari umuntu ukomeye cyane wo kubahwa, yari afite ikibazo. Yari afite ikibazo cy'ibibembe. Ibyo bibembe rero nubwo abantu batari babizi ko bifite, ariko yambaraga neza, yagendaga mu bantu, yambaraga imyenda, nta bantu bari babizi usibye umugore we, niko ijambo ry'Imana rivuze, n'umwana wari umukozi wo mu rugo mu Bisirayeli wabaga muri urwo rugo. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Namani yagendanaga ibyo bibembe, nubwo yicaraga mu bandi bayobozi, ariko yari afite ibyo bibembe imbere. Bishatse kuvuga ngo bamubwira ngo kuramo imyenda ari mu bantu, yari kuba mwaye cyangwa se yari kuba sebye, kuko yari afite ubusembwa, yari afite ibibembe. Bibiliya ivuga neza ko muri kiriya abantu bagiraga ibibembe barabirukanaga mu mujyi, babirukanaga mu bandi, baboherezaga hanze y'umujyi bakagenda kuba bonyine kubera ko bari bafite ibizira. Imana ishimwe. Ibyo babikoreraga kugira ngo batanduza abandi bantu, babikoreraga kugira ngo batanduza abandi, barabacaga, barabirukanaga atari uko babanze, ariko babikoreraga yuko bashobora kwanduza indi mbaga nyamwinshi. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Namani rero abigenderaho igihe, akarya neza ariko afite ikibazo cy'ikibembe, bakamuterera amasari ariko afite ikibazo cy'ikibembe, akayobora ministeri ariko afite ikibazo cy'ikibembe. Mwene data uri kumvira
ijambo, Namani yari umuntu ukomeye cyane. Baje kumurangira ko muri Isiraheli hari umuntu w'Imana, cyangwa se hari umuhanuzi Elisa, niko Bibiliya ivuga. Aragenda ajya kumureba, ariko ku giti cye kubwe yumvaga ko aramuramburaho ibiganza atikira, yumvaga yuko aramubwira ati wabibembewe genda, ariko ntago ariko byaje kugenda. Imana ishimwe. Yaragiye ajyayo, umuntu w'Imana yaje kumurangira umuti, cyangwa se ahari bukuri igisubizo kugira ngo akire. Izina ry'Imana rishyirwe hejuru. Namani yaragiye, ariko agenda arakaye, aravuga ati kuki ambwiye ngo njye kwiyuhagira mu mazi? Ese yibwira yuko twebwe iwacu tudafite amazi? Ese yibwira yuko iwacu tudafite inzuzi nziza zisumba izo muri Isiraheli? Niko Bibiliya yatubwiye. Ariko icyo atari yakamenya nuko yaragiye kujya mu mazi adasanzwe, yaragiye kujya mu mazi ahumanuwe, yaragiye kujya mu mazi yo mu gihugu cy'isezerano. Izina ry'Imana rishimwe kandi rikirwe hejuru. Mwene data nagira ngo utangarize ngo ibi bibembe nubwo Namani yarabifite, nawe nanjye dufite ibyo bibembe. Birashoboka ko utabifite hano ku mubiri wawe ngo ubone warahindutse, ariko ufite ibibembe aribyo byitwa iki? Icyaha. Izina ry'Imana rishimwe. Namani nubwo yari umunyacyubahiro, ariko yagenderaga ku bibembe. Nubwo yaraguwe neza, yagenderaga ku bibembe. Nubwo yari afite amafaranga, ari umutunzi, yagenderaga ku bibembe. Ariko ntago yigeraga yishima kuko yari afite iki? Ibibembe. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Nawe uri kumvira ijambo rero, birashoboka ko wambara ikanzu nziza, abantu bakavuga ati sawa uraberewe, ariko ufite ibibembe ugenderaho. Birashoboka ko uri umugabo wambara ikoti ryiza, watambuka abantu bakavuga ati ni byiza uraberewe, ariko urabizi ko ufite iki? Ufite ibibembe ugendana. Birashoboka ko uri umukecuru mwiza, wakwambara ukaberwa, abantu bakavuga ati mubyeyi uraberewe, ariko ufite iki? Ibibembe ugendana. Birashoboka ko waba uri umukobwa mwiza, wambara ukaberwa, abantu bakakubwira ngo uraberewe, ariko urabizi ko ufite ibibembe ugize ute? Ugendana. Hari ibibembe uzi ufite abantu batazi, hari n'ibyo uzi abantu bazi. Ariko nagira ngo utangarize ngo mwene data, wowe uri kumvira ijambo, ntacyo uzigera ugeraho cy'umugisha, nta cyiza uzabona utarareka iki? Ibyo bibembe ufite. Ndagutangariza ngo Namani nubwo yari afite icyo cyubahiro, nta mahoro yari afite. Atari yikuraho ibyo bibembe byari mubangamiye. Mu by'ukuri ntabwo yabashaga kubyikiza, kuko iyo abishobora yari kubyikiriza iwabo muri Siriya. Ariko kubera ko yari afite agahinda, arahaguruka agendana n'abagaragu be, ajya ku muntu w'Imana, umuhanuzi w'Imana. Arangije kugerayo, aramubwira ati ni iki nakora? Ni gute nabigenza? Arahaguruka aragenda, ararira. Amaze kurira, wa Satani washaka kugira ngo agumane ibibembe, bamubwiye ngo genda wiyuhagire mu mazi, muntu badaciye amafaranga, muntu batagize ibindi baca, bakakubwira ngo jya mu mazi wiyuhagire, wiyubiremo inshuro 7 ukanga. Urumva uwo ni Satani washaka kugira ngo Namani ntakiri ibibembe. Imana ishimwe. Ariko abagaragu be baramubwira ati databuja, iyo abaguciye amafaranga ntiwari kuyamuha? Iyo abaguciye ikindi kintu gikomeye ntiwari kugikora kugira ngo ukire? Kubera icyo akubwiye kujya mu mazi ntubyembere? Baramwigisha, bamugira inama, arangije arahaguruka ajya mu mazi. Imana ishimwe. Mwene data uri kumvira ijambo, ni gute wakira ibyo bibembe ufite? Gute wakira ibyo byaha ugendana? Gute wakira ibyo bikomere ugendana? Ni ukugenda ukiyuhagira mu bisa by'amaraso ya Yesu, mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu, cyangwa se Yesu umwita uko ubishaka. Icyo nzi nuko yaje kugucungura, icyo nzi nuko ari witorero tuboneramo gukira, icyo nzi nuko ari we muyoboro, icyo nzi cyo nuko ari utweza. Nahabwa icyubahiro umwami w'amahoro. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Arangije aragenda ajya kwidumbaguza he? Muri ayo mazi. Nawe ukeneye kwibira kugira ngo ukurweho ibyo bibembe. Ubwo ibyo bibembe by'ubusambanyi, ibyo bibembe by'ishyari, ibyo bibembe by'amagambo asenya, ibyo bibembe byo kwangana muri wowe, ibyo bibembe by'uburozi, ibyo bibembe byo gushaka inzaratsi, ibyo byose ni ibibembe Yesu ashaka kugukuraho niwamwemerera ukajya muri ayo mazi. Ayo mazi rero icyo gihe yari amazi, ariko uyu munsi wa none twabonye amaraso y'umucunguzi. Nahabwa icyubahiro kubera ko yemeye kutwitangira. Izina ry'Imana rishimwe. Haleluya. Namani aremera ajya muri ayo mazi kubera ko yashakaga gukira. Mwene data uri kumvira ijambo, we hahari wemera kujya mu maraso ya Yesu? Ese ntuvuga ngo nzaba nihana ejo? Ubusambanyi buracyaryoshye, nzaba nihana umwaka uzaza, nyamara uyu mwaka n'uwawe, cyangwa se uyu munsi n'uwawe, ariko ntuzi kuri ubundi uzaba uwawe. Mwene data uri kumvira ijambo, nta wundi munsi wo kujya mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu, nta wundi munsi wo kugira ngo njye mu kidendezi. Ni uyu munsi wa none turiho, uyu munsi nahawe, ariko mu isaha imwe sahawe, ntuzi birahabera. Niyo mpamvu Yesu agushaka kugira ngo akurengere kandi akugirire neza.
izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Ariko Namani amaze gutekereza aravuga ngo uyu muhanuzi utagize amafaranga nca, uyu muhanuzi utagize amaza nca angiriye inama nzima, izina ry'Imana rishimwe. Nawe uyu munsi nta yindi nama nkugira, nanjye uyu munsi nta yindi nama nigira. Uyu munsi Yesu nta kindi dushakaho usibye kugira ngo tujye mu maraso ye, kugira ngo twiyeze ibyaha. Niba waguye mu cyaha, haguruka ubwire Yesu ati numbabarire kubw'amaraso wamenye, ndashaka kugira ngo nezwe n'amaraso yawe, ndashaka kugira ngo ndeke karande zanani, ndashaka kugira ngo nkurweho ibi byose bimbangamiye, ndashaka kugira ngo nkurweho umwuka w'ishyari, ndashaka kugira ngo nkurweho umwuka wo kwikinisha, ndashaka kugira ngo nkurweho umwuka wo kugira ngo nkuranezwe n'ibiyobyabwenge. Icyo ni ikibembe. Birashoboka ko ukigendana abantu bakaba babona ko umeze neza, ariko ufite ikikubangamiye. Mwene data uri kumvira ijambo, wowe n'umutima wawe nimwe bahanuzi ba mbere mugomba kwirondora. Urabizi ko ufite ibibembe byakubangamiye, ariko wabuze aho uhungira. Ngwino mu maraso ya Yesu, ngwino mu ijambo ry'Imana, ngwino ku musaraba, niho ubasha gukirira ibyo bibembe byakubase. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Bibiliya ivuze neza ngo yaritsibuye aragenda, ariko abagaragu bamugira inama. Mwene data uri kumvira ijambo, ni izihe nshuti ufite? Aho inshuti ufite zikugira inama nziza yo kuza mu gakiza? Inshuti nziza ufite zikugira inama yo kugira ngo ureke ibyo ngibyo urimo? Cyangwa ni za zindi ziguhamagara, komera cyane, uzaza tujye kunywa ryari, tuzasohoka ryari, kagakobwa se uzakambwirire? Izo ntabwo ari inshuti zikujyana ku musaraba. Mwene data, inshuti ufite ntabwo ari za zindi muhana randevu ngo mujye mu barozi, ujye gushaka ibyo uzaha umugabo wawe, ujye gushaka ibyo uzaha umugore wawe, ujye gushaka ibyo uzaha umukobwa urambagiza cyangwa se umusore ukurambagiza. Izo ntabwo ari inshuti nziza. Ariko Namani agira abajyanama beza muri icyo gihe. Amaze kugira abajyanama beza, bamugira inama baramubwira ati iyo yaguca amafaranga wari kuyatanga, kuki udashaka kwibira muri aya mazi? Mwene data uri kumvira ijambo, birashoboka ko agakiza iyo kagurishwa tutari kukabona ku badafite ubushobozi. Birashoboka yuko kugira ngo Yesu atwitangire, iyo biba bifite igiciro, iyo agira kondisiyo atanga, iyo agira uburebure umuntu aba afite, ibiro umuntu aba afite, kavukira y'umuntu abenshi ntitwari kubonekanamo. Ariko yagatangiye iki? Ubuntu. Izina ry'Imana rishimwe. Ese ko yagatangiye ubuntu, akakaguhera ubuntu, akakampera ubwo buntu, twabashije kwinjira mu maraso ye? Ese twabashije gukira ibibembe cyangwa turacyagendana nabyo? Icyubahiro cyose ufite, amafaranga yose utunze, akazi kose ufite, abaguterera amasaruti bose uko bangana, aho ugera hose bakagushima ngo urakomeye, nta gukomera ufite ugifite ibibembe by'ibyaha, nta gukomera ufite utari waba inshuti n'umwami Yesu, nta gukomera ufite utari wagenda ngo wiyuhagire mu bise by'amaraso ya Yesu, nta gukomera ufite ukigendera ku bibembe biri ku mutima wawe imbere, biri ku mubiri wawe. Urabizi ko umubiri wawe umaze kuba nk'igikoresho cy'ubusambanyi. Icyo gihe nta gukomera ufite nimba utari witandukanya n'izo ngoyi, nta gukomera ufite nimba utari witandukanya n'ibyo bibembe. Yesu aragushaka kugira ngo akugirire neza. Nta kindi agusaba, nta mafaranga agusaba, nta nza agusaba, ntago agusaba umwana wawe, ntago usaba umugabo wawe cyangwa abana bawe. Icyo agushakaho ni kimwe gusa, ni ukugira ngo umwemerere, wemere kujya muri iki kidendezi cy'amaraso ya Yesu. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Ariko Namani yagira abajyanama babi, birashoboka ko bari kumwashaka kumubwira ati twigendere. Birashoboka ko nawe uyu munsi usenga, hejo ukagira abantu bakubwira ati biriya bintu wagiyemo by'abasazi, biriya bintu byo gusenga, ubundi iyo Mana mwizeye irahari. Nagira nkusezeranye kandi nkubwira tudashidikanya ko iyo Mana ihari kandi irakora. Birashoboka ko ufite inshuti mbi zatumye utajya mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu. Birashoboka yuko ufite abajyanama babi babona ugiye gutera intambwe yo kugira ngo ubohoke, kubera ko ugiye kubasiga mu byaha nyine, kubera ko batazajya babona uwo baryamana nawe, kuko batazajya babona uwo bafatanya gusangira iryo tabi ryabazengereje, kuko batazajya babona uwo bajyana muri ayo magambo asenyana, kuko badafite undi bazajya bafatanya umwuka w'ishyari, bakakubwira bati byihore uzaba wihana. Ariko mwene data nagira ngo utangarize ngo uyu munsi nahawe, iyi saha ni yawe, ariko ejo sahawe. Uko warama kose, ubuzima bwose wabaho, ntabwo uzabaho iteka ryose, uzapfa gupfa aho uzapfa. Ngwino kugira ngo wikureho ibyo bibembe. Urakeneye amahoro ava ku Mana. Nubwo ufite ubwo butunzi, nubwo ufite ayo mashuri, nubwo utambuka abantu bakavuga ati dushyizeho uri mwiza, ariko ufite ibibembe ugendana. Mwene data, nta wundi wagukiza ibyo bibembe usibye Kristo witangiye itorero rye. Nahabwa icyubahiro, nashimwe kubera kabereye amashimwe iteka ryose. Izina ry'Imana rishimwe. Ariko aramubwira ngo niwamara kujya muri icyo kidendezi, umubiri wawe urahinduka,
umubiri wawe uramera neza, umubiri wawe uramera nk'uruhinja. Genda ujye mu kidendezi gusa. Yesu nta kindi agushakaho. Arashaka kugira ngo umwemerere, arashaka kugira ngo utere intambwe, arashaka kugira ngo upfuke amahuri. Mubwira ati nabeshye, ndi umubeshyi, mbabarira mwami Yesu. Mubwira ati ndi umujura, mbabarira mwami Yesu. Amaraso yawe anyeza ntunganye, ndi umunyabyaha. Icyo ashaka ni kimwe gusa, ni ukugira ngo umwemerere. Ibyo byubahiro ntawe ubizana kuri Yesu, amafaranga ufite ntawe uyazana kuri Yesu, kubera ko we ntakangwa n'ibyo. Mwene data ugishobora kubikangisha abantu, ariko ntuzabikangisha mu rubanza igihe uzaba ugifite ibibembe. Uko biri kose ubuzima bwose wabamo, ariko hari iherezo kandi hari urubanza uzajyamo, hari urubanza nanjye nzajyamo. Ese urwo rubanza tuzarujyamo gute niba tutaremereye Yesu kugira ngo tujye mu kidendezi cy'amaraso ye? Ntabwo yagurisha, ntabwo yashyizeho igiciro, ntiyashyizeho ngo nabarebare nemeye, ntiyashyizeho ngo nabagufi. Yemeye buri muntu wese, yemeye buri kiremwa cyose cyemeye amaraso ye. Aragushaka kugira ngo uze, aragushaka kugira ngo akugirire neza. Icyo ashaka ni kimwe gusa, ni ukugira ngo umwemerere. Izina ry'Imana rishimwe. Namani yemera ko arwaye. Icyo adushaka ni ukugira ngo twemere gusa, kandi arashaka kugira ngo dutere intambwe, twemere kujya mu bise by'amaraso ye kugira ngo tubashe gukira. Mwene data, abahanuzi bose bagusengera, abaguhanurira bose, nta numwe ufite imbaraga, nta numwe ufite ubushobozi bwo kugukuraho ibyo bibembe byawe. Ahubwo icyambere cyo ni uko ugomba gutera intambwe ukemera kujya mu bise by'amaraso ya Yesu. Amaturo yose watanga, nta n'amakeya ufite, nta na kimwe gihari cyo kugukuraho ibyo bibembe by'ibyaha, cyo kugukuraho ingoyi Satani yakubohesheje, usibye kimwe cyo kwemera ukajya mu bise by'amaraso ya Yesu. Nicyo gushaka kuri uyu munsi wa none. Elisa mwaramubwira ngo genda, ntiyigera mukoraho gutya. Bishatse kuvuga iki? Mu by'ukuri si uko Elisa atakoraga ibitangaza, yakoraga ibitangaza, ariko uwo munsi ntabwo yabikoze kugira ngo imbaraga z'Imana zerekanirwe kuri Namani. Imana yabikoreye kugira ngo imupime, arebe ko yemera gusa, arebe ko aca bugufi, arebe ko yemera kwicisha bugufi. Icisha bugufi wemerera Imana, icisha bugufi wemera kuri umunyabyaha, icisha bugufi ujye gusenga, kandi ujye gusenga uhinduka, kandi ujye gusenga wihana. Niba waratangiye gusenga ubeshya, ubireke, uko niko gusenga kwiza kwihana. Niba waratangiye gusenga ujya mu bapfumu mu barozi, ubireke, kubera ko niko kwihana, niko kujya mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu. Niba waratangiye gusenga usuzugura umugabo, ucinya umugore, ugarukira aho ngaho, wihana ubwira Yesu ati mbabarira kuko ntakwiriye, nkuraho ikibembe cyari cyarahandukanyije nawe, nkuraho ikibembe nagenderagaho, maze ungirire neza. Uko niko gusenga, kandi niko kwihana kw'intego. Imana ishimwe kandi ishyirwe hejuru. Elisa ntabwo yigeze amukoraho ngo kira, nta nubwo yigeze abitegeka. Yaramubwiye ati genda ujye mu kidendezi, niho urabonera gukira. Mwene data uri kumvira ijambo, birashoboka ko umaze imyaka myinshi usenga cyane, birashoboka ko Imana yagiye ikora nawe ibintu by'ibitangaza n'iby'ubutwari, birashoboka yuko mu kubaho kwawe mu buzima bwawe bwa buri munsi wabonye Imana. Ariko se nubwo wayibonye wakize ibibembe? Ibaze nanjye nibaze. Imana ije kugusura, Imana ije kukureba, yabona warakize ibibembe? Nubwo Imana ikugirira neza, nubwo uriho kuko nk'abandi bariho, ariko itekereze neza. Nihagera umunsi wo kureba ko udafite ibibembe, nihagera umunsi wo kuza gukora isuzuma, aho ntuzajugunywa hanze y'umujyi. Bibiliya ivuga neza ko icyo gihe abarwaraga ibibembe, kuko kera bubakaga umujyi cyangwa se nk'igihugu kikaba ari kimwe kizengurukijwe urukuta cyangwa se urupangu. Bishatse kuvuga ngo uwagiraga icyo kibazo cy'uburwayi bamujugunyaga hanze y'iki gipangu, hanze bikirwagayo n'inzara, hanze bikirwagayo n'imvura, izuba, kubera iki bari mu kato. Mwene data uri kumvira ijambo, wicunge nanjye nicunge kugira ngo ubwo umwami Yesu azaza gushyira hanze abafite ibibembe utazabonekanamo, nanjye ntazabonekanamo. Byitwa ko twasenze, byitwa ko twaraye amajoro, byitwa ko watuye amaturo, byitwa ko wiyirije, byitwa ko wakoze ibintu byinshi bitandukanye, ariko utarakira ibibembe. Nagira ngo utangarize ngo nta kindi Yesu agushakaho usibye kugira ngo wemerere amaraso ye, wemere kwidubika, wemere kwemerera mu maraso ye kugira ngo agutunganye kandi akugirire neza. Izina
ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Rero Yesu nta hantu hari Yorodani handi arakubwira ngo genda widubikemo, ahubwo nukumwemerera wowe n'umutima wawe ukamwizera, uko niko kwidubika mu maraso ya Yesu ugakira ibibembe. Nta wundi uzagukiza ibibembe. Ntabwo ari uwo mugabo ukubwira ko agukunda, ntabwo ari umubyeyi wawe ukubwira ko agukunda, si umugore wawe ukubwira ko agukunda, yemwe si umuryango wawe uzagukuraho ibibembe. Ni amaraso ya Yesu gusa, ntihakagire ukubeshya. Nta wundi uzagukuraho ibyo bibembe, nta wundi uzagukuraho izo ntambara, nta wundi uzagukuraho ibyo byaha byakubase, usibye umwe gusa, amaraso ya Yesu atunganye, amaraso ya Yesu atavangiye, amaraso ya Yesu atavangirwa, amaraso ya Yesu yomora inguma, ayo niyo azagukiza. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Alleluia. Mwene data turi kumvira ijambo, tugiye gusenga. Tugiye gusenga Imana kugira ngo itugirire neza. Tugiye gusenga Imana kugira ngo idutabare. Iki Imana ishaka no kugira ngo uve muri ibyo bibembe. Bishatse kuvuga ngo birashobora kusenga ariko ugataha ukitsibura. Bakavuga ngo igihe bavugiye ngo abantu bihane, igihe bavugiye ngo imperuka izaba. Ubundi saro ubwo yari yaba, nagira nkubwire ngo izaba. Kandi naho impanda yavuga utakiri mu isi, imperuka ya mbere n'urupfu rwawe n'urwanjye ubwo ruraje kandi rurihuse cyane. Nujya mu rusengero aho uri hose ubwira amaraso Yesu ati mbonekanaho unkiza ibibembe. Mwene data turi kumvira ijambo. Namani nta mahoro yari yaragize, Namani yari afite intambara, Namani yari afite ibibazo, Namani yari ari mu kato mu rugo rwiwe, ariko amaze kwemerera amaraso ya Yesu, amaze kwemerera icyo gishushanyo kigaragaza amaraso ya Yesu, uyu munsi wa none ariyo mazi aragenda yajyamo yakira gukira. Wowe nubwo usenga witekerejeho, nanjye nkitekerezaho, twasanga twarakize ibibembe, cyangwa natwe tubyambariyeho imyenda tukibifite, cyangwa ubyambariraho ikanzu nziza aturaberewe thank you murakoze, ariko ushobora gusanga ufite ibibembe. Ikiza nuko abanza gukira ibyo bibembe ufite, ikiza nuko nabasha gukira ibibembe mfite, tukazabasha kwinjirana mu bwami bwo mu ijuru. Izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Mwene data turi kumvira ijambo, icyo ngusabira no kugira ngo ukiri ibibembe. Nta juru rihari imbere yawe, nta juru rihari imbere yanjye mu gihe tutarakira ibibembe, ari byo byitwa iki? Ibyaha. Izina ry'Imana rishimwe. Reka dusenge Imana kugira ngo Imana itugirire neza. Uhindukire uve muri ibyo byakubase, uhindukire uve muri ubwo bwiyemeza urimo butuma wumva udashaka guhindukirira Imana, bituma wumva yuko ibintu by'Imana ari by'abantu b'abasazi. Ntago ari by'abasazi. Iyi Imana niyo kwizerwa, iyi Imana niyo kubahwa. Bibiliya ivuga neza ngo mu mahanga yose ubaha Imana agakora ibyo gukiranuka, uwo ni Imana yemera. Niba udakora ibyo gukiranuka, Imana ntikwemera. Nimba ntakora ibyo gukiranuka, Imana ntinyemera. Niki cyatuma Imana ikwemera? Nuko wakira ibyo bibembe, nuko wakira ibyo bikomere, nuko waza kugira ngo Yesu akugirire neza kandi agukureho ibyo byaha. Icyatumye Yesu aza rero ni iki? Ni wowe nanjye, kugira ngo adukize kandi tubashe kwinjira mu bise by'amaraso ye, twakira imbabazi, twakira imbaraga. Tugiye gusenga. Ahari umaze igihe kinini usenga ariko ugendera kuki? Ku byaha. Ahari wambara imyenda kenshi, ugenda mu nzira wihaye amahoro, abantu bakuzi nk'umukristo, abantu bakuzi nk'umukozi w'Imana, abantu bakuzi nk'umuvugabutumwa, abantu bakuzi nk'umuhanuzi, ariko ukaba ufite ibihembo ugendana. Mwene data turi kumvira ijambo, abantu bakuzi nk'umuntu ukijijwe, inyuma niko bakuzi nk'umuntu mwiza, ariko wiyizi ibikuri imbere mu mutima. Icyo nicyo cyambere ugomba kwihana, icyo nicyo cyambere ugomba kurimbura, icyo nicyo cyambere ngomba kurimbura, kugira ngo tuzabashe kwinjira mu bwami bwo mu ijuru. Imana ishimwe. Reka dusenge Imana kugira ngo itugirire neza. Mana yacu, Mana yo kwizerwa, Imana y'imbaraga, turagushimiye kandi turaguhimbaje. Waraturinze tutarabo kurindwa, ikibahiro n'ikibi cyawe Mana. Namani yararwaye ibibembe, natwe niko dufite ibibembe by'ibyaha, ibibembe by'amagambo, ibibembe by'ubusambanyi, ibibembe byo bajya guca inzaratsi, ibibembe by'abarozi, ibibembe by'abikinisha, ibibembe by'ibyaha byose bitandukanye. Ndakwinginze kugira ngo byiringiro bizima udukureho ibibembe, udukureho ibyaha, dushoboze kwinjira mu bise by'amaraso ya Yesu, kugira ngo tubashe kwakira gukira n'insinzi. Ahari aho abantu babona tumeze neza, ahari aho inyuma abantu bagenda bavuga ati umeze neza, ariko turabizi ko turabanyabyaha. Utubabarire buri umwe wese urumvira ijambo, yakira imbabazi zo gukira, kandi umushoboze kugira ngo ajye mu mbaraga z'amaraso Yesu, abashe gukira ibyaha n'ibibembe byari byaramubase, kugira ngo izina ry'Imana rishimwe kandi rishyirwe hejuru. Urakoze kugira neza Mana, ukomeze kuduha umugisha kandi dushoboze gukira no guhumanuka, kugira ngo tuba bushaka. Nukomeze kuduha umugisha muri byose, tubisabye twizeye ni mu izina rya Kristo Yesu. Amen. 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 Imana ya Isirayeli rero iduhana umugisha cyane. Icyo nkwifuriza nuko ukiri ibibembe byakubase, kubera ko
ugifite ibibembe ntabwo bumeze neza, nanjye ntabwo mba meze neza imbere y'amaso y'Imana. Erega nubwo bitaba imbere y'amaso y'Imana gusa, nawe ubwawe ntubumeze neza, kuko ibyaha bibuza amahoro, bikubuza amahoro mu mutima wawe. Naho abantu batabibona ko bikubujije amahoro, ariko wowe byagize imbata, urwana no kubyivanamo bikakunanira. Mwene data, Imana iguha inshuti nziza zo kukugira inama yo kuva mu byaha, yo kureka ibiburimo. Nanjye Imana impa inshuti nziza zo kuva mu byo ndimo, bitari byiza bidahesha Imana icyubahiro. Bishatse kuvuga ngo Namani iyo agira inshuti mbi zazamubwira ati igendere, ariko yagize inshuti nziza z'umumaro. Imana iguha inshuti z'umumaro muri iyi minsi ya none, nanjye impa inshuti nziza z'umumaro muri iyi minsi ya none. Ndabashimiye cyane rero abantu bafata bandozi zabo bakareba ibiganiro bibonekana kuri Denise Bihiga TV. Imana y'amahoro ibaho umugisha cyane kandi bagiriye neza. Ndashimira abamaze gukora subscribe, umwami Imana abishimire kandi abaho umugisha. Kandi turarekera n'abandi bantu gukora subscribe, dukore comment, dukore share, tubyohereza abandi bantu kugira ngo nabo babashe gukira ibibembe. Nta juru rihari mu gihe tutari twakira ibibembe. Nta handi rero tuzabona umuti, nta gari dogiteri uzakwandikira, yemwe nta farumasi uzajya kuwuguramo, nta n'igiciro kindi usaba, usibye kimwe gusa, kwemera ko uri umunyabyaha, nkemera ko ndi umunyabyaha, tukajya mu maraso ya Yesu akadukiza kandi akaduhumandura. Imana ibaho umugisha cyane. Tuzongere dusubire, kandi aho ugenda hose, ukubaho kose, ujye wisuzuma buri munsi, buri kanya, buri masaha, ubwira Imana ati Mana, ibibembe naba nagize mu kazi, nagize ibibembe, nabeshye, natukanye, navuze ibidakwiriye, nibye, nasambanye, navuze nabi, umbabarire. Ibyo ni ibibembe. Ujye uhora wishakamo ibibembe, kubera ko umuntu yuzuye ibyaha. Uravuga ukavuga utazi ibyo ugiye kuvuga, ugasanga wavuze ibyaha. Wareba n'amaso yawe ukareba utangiye gutekereza umuntu ibidakwiriye, warebye nabi, ugasanga ukoze iki icyaha. Yesu atutunganye kandi atubabarire, kubera ko turi abanyabyaha, ariko nta kindi kibasha gukiza ibyo bibembe usibye amaraso ye. Imana iduhana umugisha kandi turushaho kwezwa, kuko iminsi ari mibi. Imana irushaho kubagira neza muri byose.